Ruboneka uzitera muri ikipe ya APR. Wenda na Ramadhani yajemo, ariko mu gihe atarimo, imipira set pieces zose niwe uzitera. Ngabo rero bazamutse banshima Imana Yunus na abakinnyi barebare b'ikipe ya APR barimo na Nigera Clement ufite detente. Clement uri kuvugwa muri Pyramide, ubona Abdullah yabonye ikipe nziza. Yabonye ikipe nziza. Pyramide nk'ubu ngubu iri ku mukino wa nyuma wa CAF Champions League, igomba gukina n'ikipe ya Mamelodi Sundowns. Katurebe yayizamuye, Ruboneka atera isogo. Djibril Ouattara! Umukinnyi mpuzamahanga Djibril Ouattara arazamuka, sumba defense yose ya Police, terekaho umutwe, piruruhukira mu rucundura, abafana ba APR bajya ibicu. Djibril Ouattara tereka APR imbere n'igitego kimwe. Sheikh Djibril Ouattara, uyu mu Burkina ni mubi cyane, utsinda ibitego mu buryo bwose, yatsindisha ikirenge, yatsindisha umutwe. Mu by'ukuri niba mwataka ikipe ya APR yari ikeneye. Djibril Ouattara usize umuzamu Rukundo Onesime utamenye naho umupira unyuze, mu by'ukuri ahindukiye asanga umupira uri kujakashaka mu rushundura nyuma ya kona yari izamuwe na Ruboneka Bosco, arazamuka arabasumba. Sheikh Djibril Ouattara arazamuka yataka umupira ugoye cyane, atereka mu nguni y'iburyo bw'umuzamu Rukundo Onesime, asanga atakirwa ajyayo, tereka mu izamu igitego cyiza cyane ku makosa akomeye cyane ya David Chimezi utiriwe azamukana na Djibril Ouattara. Kimwe cya APR ku busa bwa Police. Djibril Ouattara yongera kuyishyira imbere hano muri Stade Amahoro, anahagurutsa abafana b'ikipe ya APR. Attention, uwitwa niyo mugabo Claude wise contre attaque ya APR. Mwataka Djibril Ouattara arakaze. Baturebe Byiringiro Gilbert kina neza na Djibril Ouattara, ariko mpira umubana muremure. Kipe ya APR ubona mu minota nk'itanu itambutse bariho barakina noneho. Kona ya mbere, igitego cya mbere.